Salut tous fraternellement dans le prochain notre Seigneur. Que Dieu puisse aussi bénir ce jour et utiliser ce moment de recueillement autour de sa parole. Pour se révéler nouvellement à nous. Akoreshe akakanya ko gutekereza ku ijambo ry'Imana arrivé dans un kugira ngo ibashe kwishirira rushijeho très particulier tout tugeze mu gihe annoncé à l'avance dans le cyihariye byose byavuzwe mu byanditswe byera bitaraba kandi iyo twitegereje ibiri kuba ibyabaye ku isi hose mu cyumweru gishize uhereye ku bushyuhe bw'isi ibintu byose byarahindutse mu buhinzi ndetse noneho iyi virusi iyo sans égard, ntabwo yita ku gihugu, ntabwo yita ku bwoko cyangwa ku rurimi ku isi yose, irasanga iratera ubwoko, icyorezo kiratera ubwoko kuruta uko kurushwa byigeze kubaho mu gihe cyashize. Nuko tuzi ko umwami ibintu byose yabivuze mbere y'igihe ivuga ko bizabaho kandi ko hazabaho gushya ubwoba mu bwoko no gucika intege. Ntabwo bazaba bakimenya icyo bakwiriye gukora nous approcher et nous occuper avec la parole de Dieu. Mbere yuko saluer tous twegereje ijambo ry'Imana tukagira icyo tuvuga kuri iryo ndashaka kuramutsa abo moko yose traducteur mu bihugu byose by'umwihariko abasobanuzi ko ari 15 bose kugira mbifurize umugisha w'Imana. Ntabwo biba byoroshye gusobanura mu rundi rurimi ariko Imana uko niko yayoboye ibintu ku buryo ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bushobora kubwirizwa mu mahanga yose nk'ubuhamya, nuko imperuka ibone kuza kandi koko imperuka izaza. Turabona ukuntu ibyanditswe byera biri gusohora imbere yacu, gusohorera imbere yacu kandi dushimira Imana n'umutima wacu wose. Uyu munsi particulièrement passer à la partie de l'enseignement dans le domaine de la prophétie dans l'histoire du salut. Nous savons que le Seigneur a donné la promesse. Twese tuzi yuko Imana yatanze isezerano muri Yohana 14 ngo ngiye kubategurira ahanyu ubuturo kandi nzagaruka vuba kugira ngo mbajyane mube aho ndi, kugira ngo aho ndi abe ariho namwe muba. Nuko rero tureba mu mateka y'abatuye isi y'ikiremwa muntu by'umwihariko ku itangiriro ry'itorero ry'isezerano rishya. Réellement, mu by'ukuri nous sommes aujourd'hui très tuzi neza yuko twegereje iherezo cyane mu mateka y'ikiremwa muntu uhereye kuri Adamu ukagera kuri Aburahamu harimo imyaka 2000 indi myaka 2000 yakurikiyeho. Mu nyuma yaho ngaho nuko natwe dusubiza amaso inyuma indi myaka 2000 ishize muri yo
le temps de la grâce. Il est dans le temps de la grâce où tous sont invités Kwayo kwa mbere pour Dieu le Seigneur tujye mu Zaburi ya 90 aravuga ngo umunsi umwe kumana kuri twe ni imyaka igihumbi kandi nkuko umwami mu minsi itandatu fait l'œuvre de la création ya Rémié il a acheté yakoze umwo kurema ku munsi wa karindwi irangiza uwo murimo iraruhuka uko ni nako assimila en arrière. Natwe tureba imyaka 600 ishize le millennium nuko sera le règne de 1000 ans de Christ ikinyagihumbi de Christ de notre rédempteur ici sur cette terre imyaka igihumbi izaba ari ubwami bw'umwami wacu hano ku isi by'umwihariko l'apocalypse tureba mu byahishuwe le premiers trois chapitres. Mouiche, il s'agit bitatu bibanza cette église et de cette ibihebirindwi bya gitorero par lesquels l'église kandi muri ibyo bihebirindwi nibyo itorero ry'isezerano rishya ryanyuzemo cyangwa se rikinyuramo riri kunyuramo kandi muri buri gihe au vainqueur abanesha bagiye bahabwa isezerano ngo unesha azicarana nanjye ku ntebe yanjye by'umwihariko mu gihe cy'itorero cya karindwi nk'uko nanjye nanesheje nyicara ku ntebe ya data intebe y'ubwami ya data n'umwami wacu n'umucunguzi wacu tuzategeka hamwe nawe kubw'ubuntu bwe niko turebye mu gice gikurikiraho cy'ibyahishuwe noneho umwana w'intama afata igitabo cy'umwana gifatanyijwe n'ibimenyetso kugira ngo ahishure bizabaho mu nyuma niko mu bimenyetso birindwi ibiba jugement des trompettes va se passer ibimenyetso birindwi n'impanda zirindwi n'ibizakurikiraho muri icyo gihe mu nyuma ibyago birindwi n'ibiba muri icyo gihe nuko fait le pont jusqu'à Apocalypse 20. Nduko zikiraro komeza kugera mu byahishu gice cya 20 aho tuhasoma inshuro esheshatu ijambo rivuga imyaka igihumbi ubwami bw'imyaka igihumbi uhereye ku itangiriro ry'iyo myaka igihumbi satani araboha ku bw'iyo myaka igihumbi agashyirwa mu nzu y'imbohe akabaho muri iyo myaka amahoro ku isi kuko satani atazaba agihari bizaba ari amahoro ku isi kandi iyo dusoma ibyanditswe mu mirongo itandatu ibyahishuwe 20 mu by'ukuri dushima imana ko byahishuwe igice cya 21 ku murongo wa mbere haranditse mbona ijuru rishya et une nouvelle terre. Nisisha. Et ça, quand ibyo de manière pour le dire de manière claire. Kugira tubivugiye mu buryo busobanutse bufungutse bagaragara turi ku iherezo ry'imyaka 600. Exactement. Umwami ubwe niwe uzi la totalité sera pleine. Et igihe umubare ushyitse uzaba washyikiriwe. Ariko tugeze ku bugufi cyane
septième époque, la septième époque sera le millénium. Alors, ari iki myaka igihumbi avec iterambere byose ibyagiye biba byose mu kurema mu gucungura byose biba birangiye nuko isi nshya ijuru rishya n'isi nshya bizaza kuko ibya mbere bizaba bishize bikuweho nuko mu iteka ryose tuzabana n'umwami wacu turi hamwe nawe uyu munsi muri iki gihe ikibanza ni ugusobanukirwa ibyo umwami wacu yavuze abishimangira none igihe yavugaga ku bimenyetso igihe avuga ngo ibyo nimubona bitangiye kubaho muzubure imitwe yanyu kuko muzaba muzi yuko gucungurwa kwanyu kuri bugufi kandi twe turi ab'igihe cyagiriwe ubuntu bwo kuba muri ibyo byose kandi kugera ku iherezo kubw'ubuntu bw'imana tuzakomeza kuba muri ibyo ngibyo kandi dushobora kugira ibintu bimwe na bimwe muri Mateyo 24 Mariko 13 no muri Luka 21 ibintu byanditsemo ku bijyanye n'intambara n'impuha z'intambara imitingito inzara n'ibiza by'uburyo bwose n'ibyorezo n'ibindi bizaza ku isi tugomba kuvuga ko ibyo byaje ibyo byarasohoye ibyo byarasohoye ku isi hose dit auparavant en insistant tel que le changement climatique, tel que le réchauffement dans Ésaïe 30 verset 26 que Dieu guérira commise au peuple d'Israël uruguma guérira la blessure cette dans ce temps-là que le soleil brilla cette fois plus fort. Eri, icyo gihe nibwo isi izashyuha inshuro ndwi. Ngo bene data bakundwa uhereye mu gihumbi kimwe magana cyenda 1948 nyuma y'imyaka ibihumbi bibiri nibwo twongeye kubona igihugu cya Isirayeli ibyo umwami ubwe niwe wabivuze bishimangira avuga ko tugomba kwigira kuri uwo mugani w'umutini ibyo bintu byose yahanuye bitaraba turabyumva kandi twarabimenyeshejwe tuzi ko ubuhanuzi burimo busohora bw'ibyanditswe burimo busohora ariko ku bijyanye neza n'umutini Isirayeli bo bari baratataniye mu mahanga yose no mu ndimi zose no mu bihugu byose bagarutse mu gihugu cyabo cya kavukire nk'uko nabyanditse mu ibaruwa izenguruka iheruka imana yamenye ibintu byose bitaraba nuko yemera kandi ko byose byandikwa bitaraba kugira ngo si twe tugomba gushyira igihe bigomba kubera ariko twebwe ibyo twitondera tugomba guhanga amaso ku mitingito wenda yagumyeho n'intambara wenda zihoraho zagumyeho na mbere hose zariho ariko mu myaka ibihumbi bibiri ishize abayahudi bari batataniye mu bihugu byose n'amahanga yose kandi tuzi ibyabaye mu gihe cya jenoside yakorewe abayahudi tuzi isezerano
ramènera son peuple dans le Imana pays yatanze de la promesse, dans le pays izagarura ubwoko bwayo mu gihugu cy'abasekuru sa grâce ko bw'ubuntu bwayo le dire uko dushobora kubivuga n'ijwi rirenga yuko ibyo byanditswe byasohoye mu gihe cyacu nous nous réjouissons kandi de cela tunezezwa nabyo niko rero bene data n'ashiki banje à la chose principale tugaruke ku kintu ki et nous concerne en tant qu'église kibanze nous savons ki duhangayikishije nyitorero ryose tuzi ko imana yakoresheje abantu kugira ngo depuis le commencement bagirize ijambo ryayo uhere ku itangiriro by'umwihariko yakoranye na Aburahamu we de face à face niwe umwami yavugishaga imbona nkubone avait donné les premières ikamuha amasezerano ya mbere avec la parole la première promesse avec la promesse sezerano ya mbere ni ijambo ngo muri wowe niho amahanga yose azaherwa umugisha imana ya yagize abantu ku isi abo yakoresheje abo yahamagaye nk'abagaragu bayo by'umwihariko abahanuzi bose abo yakoresheje kugira ngo bahanure ibyagombaga kuzabaho mu mugambi w'agakiza w'Imana ibyari byarateganijwe n'Imana ndetse nk'uko ubuhanuzi bwa Bibiliya buri ibyari bikwiriye kuba mu kuza kwa mbere kwa Kristo ubuhanuzi bwabivuze bitaraba ndetse no muri Matayo igice cya mbere mu isezerano rishya tubwirwa de l'Ancien Testament. Uko ubuhanuzi bwose bw'isezerano rya kera bwasohoye de Jean-Baptiste. Bwasohoye mu bukozi bwa Yohana Umubatiza umuntu watumwe n'Imana ndetse Yudaya yose yagiye kuri Yorodani kugira ngo abi Yudaya bose bumve uwo muntu w'Imana uko niko yashoboraga kuzanira umwami ubwoko butunganijwe rwose benshi bagiye bakundwa by'ukuri turashimira umwami gusa kuko tugiye muri Luka igice cya mbere cya Luka havugwa kuri Yohana nuko mu gice cya kabiri bakavuga umwami wacu ndetse nuko ubuhanuzi bwa Bibiliya bwasohoye turashimira umwami Imana n'umutima wacu wose kubw'ibyo mora mbivuga mbishaka ko ubuhanuzi burenga ijana bw'isezerano rya kera bwasohoye mu gihe cyo kuza kwa mbere kwa Kristo kandi ku bijyanye ku masezerano ajyanye n'itorero mu muhanuzi Yoeli mu gice cya gatatu mu gifaransa ni igice cya kabiri mirongo makumyabiri n'umunani umuntu w'Imana yaravuze yuko umwami azasuka umwuka we ku bifite umubiri byose kandi ibyo tubibona bihamirizwa bivuzwe n'umwa igice cya kabiri umurongo wa cumi na karindwi mu minsi ya nyuma niko Uwiteka avuga nzasuka umwuka wanjye ku bifite umubiri mu gihe cy'imperuka uwo niwe murongo niryo jambo ry'urufunguzo ibyakozwe mu gice bibiri mirongo cumi na karindwi iminyaka ibihumbi bibiri ni iminsi ibiri ku mana uhereye kuri Adamu ukagera kuri Aburahamu ni imyaka ibihumbi bibiri kari iminsi ibiri
no kuva kuri Abrahamu kugera kuri Kristo iminsi ibiri ari imyaka ibihumbi bibiri uhereye rero kuri Pentecote mu minsi ya nyuma hasohora ibyo mu minsi ibiri ya nyuma cyangwa se imyaka ibihumbi bibiri ibizasohora nuko hasigara hagasigara umunsi umwe gusa ariwo munsi w'umwami imyaka igihumbi y'ubwami bw'umwami wacu ariko igihe cy'ubuntu ibihe by'ubuntu n'izamurwa ry'itorero birimo biragera ku iherezo ryabyo bene bashiki banjye bakundwa aho tugomba kubitsindagira kubishimangira bakuvuga yuko umwami yitaye yuko mu gihe cyacu un appel surnaturel umuhamagaro ndenga kamere ubaho kandi ko mu by'ukuri mwereza Branham kimwe na Yohani Umubatiza yahawe ubukozi cyangwa se umurimo inshingano zituruka ku Mana bijyana no guhamagarwa no gusohoka kw'itorero ry'isezerano rishya kandi dushimira umwami Imana ce mandat nous est connu de tous. Kuba umurimo tuzi twese uwo murimo cyangwa se ubwo bukozi na bwanditse muri Bibiliya yanjye iryo tegeko ry'umwami na ndarisoma igice cya nyuma comme précurseur de la première venue de Christ. Uko Yohana Umubatiza yohererejwe nyineguza yo kuza kwa mbere kwa Kristo uko niko n'ubukozi n'ubutumwa bwawe buzajya ku isi yose nyineguza yo kugaruka kwa Kristo mbega ukuntu bihebuje bene data na bashiki banjye aussi dans les lettres circulaires mbese ni kangahe mu mabaro azenguruka ndetse no mu bibwiriza nagiye mbivuga Imana nta kintu na kimwe ikora uko niko byanditse muri Amosi ibice bitatu umurongo wa karindwi Je ne fais rien sans révéler ses secrets à ses prophètes. Ngo ntacyo akora itabaje guhishurira abagaragu bari bahanuzi atari abafarisayo atari abanditsi ahubwo abagaragu bayo aribo bantuzi niko byanditse muri Amosi igice cya gatatu umurongo wa karindwi kandi uko niko tubyizera uko ni nako umwami mu gihe cyacu yabikoze on doit aussi penser à cela là ici il y a un simple prédicateur baptiste qui parle docteur Rawls uko niko uvugabutumwa uciye bugufi w'abatiste binyuniye ku Dr. Royce Davis uko niko yasengewe nk'umuvugabutumwa nuko atangira ubukozi bwe kugeza igihe cyo umwami yamushyize mu mutima ibinyuriye du Saint-Esprit. Muri uwo mu mwimenyerezo ndengakamere wo kubatirishwa umwuka wera uko niko mwereza Branham ubwo nibwo yatangiye ikindi gihe cyangwa ikindi gice hanze y'amadini ari akandi gace k'ibihe bya Bibiliya navuga igihe n'aho byabereye ariko by'umwihariko ku bwanjye ni kuri uyu murimo cyangwa izi nshingano zatanzwe n'Imana ngo nk'uko Yohana Umubatiza yohererejwe nk'intumwa y'integuza mubanziriza kuza kwa mbere kwa Kristo uko ni nako ubutumwa bwawe yatumwe yohererejwe afite ahawe ubutumwa bubanziriza ukuza kwa Kristo uko pour apporter
le message Branham yatumwe la précieuse kugira ngo abwirize ubutumwa bw'Imana ijambo rigera ry'igiciro kinini ry'umwami nk'uko byahishuwe n'intumwa n'abahanuzi mu isezerano rishya uko byanditswe mu mabaruwa uko niko ijambo ry'Imana ryahishuriwe muri Leta Branham dans les différentes directions de foi. Église. Go bimeze nkuko mu myizerere itandukanye n'amadini n'amateraniro atandukanye atari nkuko bigenda babyisobanurira bamwe bose bafite isobanuro zabo bose basubiramo isengesho rya data twe turi mu ijuru bakatura imyizerere runaka bayisubiramo ariko nta n'umwe muri bo asubira ku ijambo asubira kwizera ku ijambo mwese aguma mu myizerere ye n'igihagararo bahozemo na mbere ariko Imana yakoresheje mwene za Branham kugira ngo agenzure ibyanditswe ndetse n'imitwe yose ya Bibiliya ndetse no kubijyanye no kugwa k'umuntu kukireba muntu ndetse byabaye mu ngo byedeli n'amasezerano yose y'Imana yari yaratanze nuko le fondement urufatiro cyangwa ugushingwa k'urusengero itorero ry'isezerano rishya nk'uko nguma mbivuga bene bashiki banjye bakundwa inshuti zanjye reka nongere mbivuge mbishimangira mbitsindagira ikibwiriza cyabanje ku itangiriro n'ikibwiriza cyo ku iherezo bigomba kuba bimwe neza neza kuba bihuye umubatizo wa mbere n'uwa nyuma umubatizo w'amazi bigomba guhwana ijana ku ijana ifunguro ry'umwami rya mbere ryabanje n'irya nyuma byose bigomba guhura nk'uko umwami Imana mu ijambo rijyayo ryera yabishuye ikanabyandika ku bw'ibyo nicyo mwene za Branham yohererejwe atari ukugira ngo ashinge idini rishya cyangwa umurongo mushya w'imyizerere ahubwo kugira ngo atange umugambi w'Imana ugakiza w'umwimerere ko Imana ari muri Kristo ikunga abari mu isi nayo ubwayo ko umucunguzi wacu umukundwa yikoreye ibyaha byacu byose amakosa yacu yose indwara zacu zose ibicumuro byacu byose yabyikoreye abijyana ku musaraba nk'uko mu isezerano rya kera by'umwihariko mu gice cya 53 cya Yesaya nk'uko bivugwamo bitaraba ndetse no kujyanye no gutsindishirizwa no kwezwa n'umubatizo w'Umwuka Wera ntacyo byamarira umuntu kuvuga ku gutsindishirizwa gutsindishirizwa akabigira inyigisho igikwiriye ni uko buri umwe wese ku giti cye ahabwa umwitozo cyangwa umwimenyerezo wo gutsindishirizwa ntabwo Imana ari Imana y'amagambo ni Imana y'ibintu bizima by'ukuri gutsindishirizwa uko intumwa Pawulo yanditse nk'uko byabaga binyuriye mu maraso y'umwana w'intama nta muntu washoboraga kwitsindishiriza ubwe ahubwo gutsindishirizwa kubaho binyuriye mu maraso y'igiciro kinini ariyo umwami n'umucunguzi wacu hano muri Matayo 23 yashobora kuvuga ngo aya ni amaraso yanjye amaraso y'isezerano rishya agiye kumeneka ku bwa benshi kubwo kubabarirwa ibyaha kwabo kuvuga
gutsindishirizwa kuranga ho mu kirere ahubwo no gutsindishirizwa duheshwa no kwizera umurimo wa baye kumusara igolgota ugutsindishirizwa tubiheshejwe nibyo Imana yakoze ku bwacu muri Kristo Yesu Kristo kubw'ubuntu bwayo kubwo kwizera ibyo yakoze uko niko gutsindishirizwa atari inyigisho gusa noneho tukaguma gukora nk'uko twahoze dukora ahubwo nk'uko umwami yavuze ubwe ngo ndiyeza ubwanjye ku bwawo kugira ngo nawo bezwe mu kuri ngo ubeze mu kuri kwawe ijambo ryawe ni ryo kuri aucune sanctification possible à l'extérieur de la parole de Dieu. On a choisi quoi? Hanze jambo ry'Imana kuko ni mu jambo ry'Imana ho nyine niho harimo ubushake bw'Imana kubwo umugambi kubwo amateka yose yagakiza ndetse no kubwo imibereho yacu bwite biboneka dans ce jambo ry'Imana. Ni kuvuga muri Bibiliya no mu nyandiko z'intumwa tubonamo byose bikenewe kubwo ubugingo bwacu bwite n'imibereho yacu bwite ndetse abagabo n'abagore nabo babwirwa uko bakwiriye kwitwara abagore bakwiriye kwitwara n'abagore bakabwirwa uko bakwiriye kwitwara byose tubibwirwa mu ijambo ry'Imana kandi iyo dushyize ibyo ngibyo mu bikorwa tukabigenderamo nibwo dushobora kwezwa ndabagira inama mwese ibyo nakoze mu cyumweru gishize uhere mu Bikorinto ba mbere igice cya mbere ukagera ku gice cya nyuma nasomye ibice byose nongeye gukorwaho bundi bushya ukuntu Pawulo yakoze mu mfuruka zose mu nguni zose z'imibereho yacu mbega ukuntu dushimira ijambo ry'Imana ry'igiciro kinini kandi ryera twongere tubisubiremo ugucungurwa kuri hanze y'amaraso y'isezerano rishya ntabwo kubaho ni muri we niho duhabwa gucungurwa ni ukuvuga imbabazi z'ibyaha kubw'amaraso ye ni nako bimeze no kukwezwa iyo dusanzwe mu bushake bw'Imana kubera ko tugendera cyangwa dushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana nk'uko turibwirwa nk'uko ryanditse muri Bibiliya ubwo nibwo buryo dushobora kweza kubw'umwuka wera mu ijambo ry'Imana kandi uko niko tuzasobanukirwa impamvu handitswe ngo hatariho kwezwa ntawe uzabona umwami none ikintu cya gatatu icyo dukwiriye kwakira ni imbaraga z'umwuka wera mbese nabivuze kangahe bakundwa bene bakundwa bashiki bane ni tureka iyo twemeye kubatizwa twebwe ku ruhande rwacu tuba duhamirije yuko twizera kandi ko twakiriye twemeye umwami wacu umucunguzi wacu n'umukiza wacu ariko iyo umwami atubatirishije umwuka n'umuriro binyure muri uwo mwimenyerezo ndengakamere tuba duhawe yakiriye ukwizera kwacu kandi dushimira Imana yuko ijambo ryera ry'Imana ry'ubutumwa bwiza bwuzuye muri iyi ncamake nifuza nanone kongera kubivuga mbitsindagira nkongera nkabivugaho tubayeho ku iherezo turiho ku iherezo ry'ibihe by'agakiza dushobora gusoma mu nzandiko tugasoma ibijyanye n'iminsi ya nyuma n'amasaha ya nyuma n'igihe cya nyuma n'ibizaba byose umwami wacu ndetse
yatanze isezerano dore ndi kumwe namwe imisi yose kugeza kumeruka yisi no muri icyo gihe corona n'est-ce pas muri iki gihe aho corona icyorezo cya corona kiri kwangiza byinshi yasezeranije kubana natwe ndetse no kugeza ku meruka yisi ariko munyemerere rero narajibanye nanone mbivugeho de tout mon cœur insister là-dessus. Nous mutima wanje yose bishimangire. Zavon bitsindagire. L'orientation de la parole de Dieu. Dufite umurongo cyangwa se icyerekezo cy'ijambo ry'Imana. Umwami Imana yoherereje umugaragu wayo umuhanuzi kugira ngo atuzane ubutumwa bw'ijambo ryera. Ubwo butumwa duhabwa urimo burashyikira isi yose nk'ububanziriza ukuza kwa Kristo cyangwa se nk'ubuteguza ukugaruka kwa Kristo nuko rero kuri bene data n'abashyitsi bacu bose mu bihugu byose 172 bidukurikira kubaramutsa no kubabwira mbega ubuntu mbega amahirwe ninde se wari gutekereza mu myaka 2050 ishize yuko byajyaga gushoboka kandi iyo ntekereje ku myaka 55 ishize buri kwezi nari mu rugendo nakoraga urugendo mbese ni inshuro zingahe mu bihugu 155 nabigiyemo bisubiramo ubwanjye aho nabwirije ijambo kandi igihe kirasohoye kirageze igihe cyo njye ntagishoboye gukora ingendo muri iki gihe byose uko niko bimeze birasa nk'aho ku isi nta kintu kizakomeza kuba nk'uko dusanzwe tukizi nta kintu na kimwe ku isi nta kintu société les usines plus rien ne sera auparavant ce serait vraiment bien munganda cyangwa aussi les politiques pouvaient se nta kintu kizakomeza kumera nk'uko cyahoze abanyapolitiki bose bashobora kwikubita ku gatuza bakavuga ngo ibyo ntibyigeze bibaho mu gihe cyose cya kera mbese umwami arashaka kutubwira iki bene data na bashiki banjye mwari mukwiriye gushimira umwami ndetse n'abandi bose ko binyuriye muri ibyo byose twagire ubuntu bwo kubinyuramo no kumenya yuko ari ibimenyetso by'iherezo ry'ibihe nk'uko twabibwe bitaraba n'umwami ubwe mu byanditswe byera niyo mpamvu nanone nifuza kongera kubivuga bishimangira kera byashobokaga twicaraga mu ndege tujya i Atene tubwirizayo mu itorero rinini rya Pentecote nuko nyuma tujya ku cyambu n'ubwato tujya mu bwato turagenda tugera mu kirwa cya Patmos tumarayo nahamaze iminsi mike nurira manuka nzamuka imisozi manuka soma ibice uko ari 22 sinabisoma inshuro imwe gusa ndabisoma nongera ndabisoma mbisubiramo ndavuga nti mukundwa mwami ntabwo Yohana akiri hano nyine yata Branham ntabwo ahari ariko wowe umenya byose kandi uri hano ushobora neza kusobanurira ijambo ryawe iryo wahishyuriye Yohana ku kirwa cya Patmos ijambo ryawe ushobora kurihishurira utya nk'uko warihishuriye de tout son cœur on est sincère et complice mu gihe umuntu asenga amenetse umutima amaramaje mu kuri
ari mu marira imana imugirira ubuntu bwo kumwishurira ijambo uko ninako byabaye kuri mwene Abrahamu tuzi ko ijambo yari ishuriwe ariko na prêcher le voyage le message dans aucun autre ntabwo yabashije kubwiriza ubutumwa mu kiri gihugu kindi cyari cyo cyose ariko prêcher le message dans aucun autre pays mais par exemple Giman mwemere nongere mbibabwire mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'umunani wari umunsi wihariye tariki cumi n'ebyiri z'ukwezi kwa gatandatu ubwo mwene Abrahamu i Dallas Texas yasobanuraga uko yahamaga umuhamagaro we wari umeze anambwira no ku by'ubutumwa nuko tumaze kuganira arambwira ati mwene data Frank uzasubirana ubu butumwa mu Budage nuko mu nyuma turahoberana imposer ses mains sur moi andambikaho ibiganza que le Seigneur te bénisse arambwira aravuga ati umwami aguha umugisha iyo ntekereje ukuntu umwami Imana ibintu byose yabiyoboye mu nzira yanjye ndetse akanayobora ubuzima bwanjye bwose bene data n'abashyitsi banjye bakundwa nashoboraga kubyandikaho agatabo gato ku myimenyerezo itandukanye iyo umwami yampaye ariko kugira ngo ndangize ndashaka kuvuga iki kintu gikurikira uhereye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'umunani twagiye dusobanura twasobanuye ubutumwa gahunda ya Abrahamu kandi tukamamaza n'ubutumwa bw'imana uko niko mu kwezi kwa kane mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri ninjiye mu burebure bw'ibyabaye muri uwo munsi umwami yitaye ku bintu byose ku buryo ubutumwa bwa nyuma buteguza ukugaruka kwa kristo bwabashije gushyikira impera y'isi kandi ab'imana bose abagiriwe ubuntu imbere y'amaso y'umwami bazakira bazemera bazashyikirwa n'ijambo rizaba ishyurirwa bazamenya bazasobanukirwa ibihe tubayemo tubasha kubishyira mu mwanya wabyo muri bibiliya dushyiremo turebeye kuri isirayeli niyo dushaka kureba ibintu byose mu buryo bugaragara nyuma y'imyaka ibihumbi bibiri umwami ibintu byose azabikora mu buryo buhebuje mu buryo bwiza uko niko hazaboneka umugeni w'umwana w'intama uza turuka mu murimo w'ijambo ry'imana wasohoye azuhagirwa rwose mu maraso y'umwana w'intama yezwe mu ijambo ry'ukuri ashyirwaho ikimenyetso cy'umwuka wera ku bw'umunsi uhebuje w'ubwiza wo kugaruka ku mwami wa Yesu Kristo icyo nicyo nashaka kongera kuvuga iyi ni impera y'icyumweru ya mbere où nous pouvions pas nous retrouver nous réunir comme nous étions tudashoboye guterana mo nkuko dusanzwe duterana uhereye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'umunani iyo dusubije amaso inyuma mu myaka mirongo itanu n'itanu ishize aho muri iyi nyubako iki cyumba cyaguriwe umwami aho twagitashye aho abantu baje muri cyo baturuka ku isi hose bagateraniramo itwagumaga dushimangira dutsindagira icyo umwami yavuze ngo muneranyirizeho ubwoko bwanjye abo twagiranye bose igihango cyangwa isezerano indagano kubw'amaraso twashoboraga guterana hamwe kugira ngo twumve ijambo ry'imana kuko niko byanditse ngo mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere igice cya kabiri
que ils étaient go. Ensemble. Laissez-moi dire cela. De la dernière effusion du Saint-Esprit. Est en train de rester à la maison. D'écouter les nouvelles. Ahubwo igiye imvura ya nyuma izagwa umwuka yaramanuka usukwa ubwo kubw'Imana uzaba buteraniye ahantu hamwe nk'uko mu byakoze nyuma igisheje yawe yari bimeze ngo bari bateraniye hamwe bafite gutinya Imana kwa Imana niko nako tuzaba duteraniye ngo bari ahantu hamwe ntabwo ari kugusa byanditse nta nubwo ari kugusa bari buraya yanditse ngo nimukirangize guterana Plus que vous voyez Ngo, le temps uko mubona iminsi irushizaho kwegera niko amateraniro agomba kubaho bibe mu rugo bibe ahantu amateraniro asanzwe abera Imana izatuma duterana ndetse n'abandi bose nabo bazaguma aho bazongera guterana bundi bushya maze umwami aduhane umugisha twese mu mwuzuro w'ubuntu bwayo umwami wacu ahimbazwe ashyirwe hejuru Imana ishobora byose aba mwese muhabwe umugisha mu izina ryera ry'umwami wacu Yesu Kristo mwami Bora byose ndagusabye uhe umugisha bose abahungu n'abakobwa bawe bene data na shiki bacu bo ku isi hose mu moko yose mu ndimi zose notre compréhension udufungure ubwenge kugira dusobanukirwe ibyanditswe utugirire ubuntu twese kandi la louange l'honneur kukuzanira icyubahiro n'ishimwe no gukora wowe mana y'ukuri wenyine abariho tubizanira mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen pensez à sa parole mutekereze ku jambo rye Veillez-vous, rachetez. Watch and pray. The Lord is coming soon. Mo senye umami araza vuba.